kugera vuba hatariki 5 z'uku kwezi kwa gatanu mu 2021 uvuye ku itariki nkizo mu mwaka w'1821 n'imyaka 200 yuzuye neza umwami w'abami wa mbere w'abafaransa Napoleon wa mbere apfuye umwami w'abami cyarimwe wabaye n'umuyobozi mukuru w'ingabo akaba general Napoleon Bonaparte nyuma y'imyaka 200 yose n'ubu Napoleon ntabwo abura gushyirwa imbere cyane kuba kora intonde z'abajenerali cyangwa abayobozi bakuru b'ingabo b'ubuhanga butagezweho na benshi mu kazi kabo byose bishingiwe ku buryo bayoboye intambara barwanye n'ubushobozi bagaragaje mu kwegukana insinzi kuri General Napoleon imibare ubwayo inshuro yageze ku nsinzi n'uburyo yabigenje ntabwo bibura kuri benshi kumushyira n'ubundi ku mwanya wa mbere na nyuma y'imyaka 200 iracyakiriho nizihe ndangagaciro iki yarushije abandi General Napoleon ngo yigarurire uburayi bwo hagati y'ikinyejana cya 18 n'icya 19 kandi se yabutakaje ate iki kiganiro ni inzira y'ibihe ucyumva kuri Radio Rwanda buri ku isabato saa 6 ku manywa ni saa 2 mu ijoro ryo kuwa kabiri ndi Alphonse Muhire Munana. Magana 799 Ubufaransa bwari igihugu n'ubundi cy'ubuso budatandukanye cyane n'uko kingana ubu ariko tariki 9 z'ukwezi kwa 11 muri uwo mwaka Napoleon Bonaparte nibwo yahise yigarurira ubutegetsi byose byari bigiye guhinduka haba mu ngano y'Ubufaransa ubwabwo nk'igihugu imitegekere n'imibereho y'abari bagituye byose byahise bibi bindi bishya kuva muri ubwo Bufaransa ubwabwo bikwira n'uburayi bwose biciye mu ntambara zitabarika yaragiye gushoza kuko mu myaka 13 gusa yakurikiye huvuye mu 1799 uburayi yabumajije ibirato by'ingabo ze mu ntambara zihambaye byageze mu 1812 ubutaka bwose bushinzeho ibihugu ubungubu bya Espagne Autriche Ububiligi Ubutaliyani Ubuholandi na Prusse igice cy'Ubudage uyu munsi ibice bya Misiri na Pologne aho hose yarahombetse ku gihugu cye cy'Ubufaransa Ubufaransa yahise ahindura ubwami bw'abami bugari yagura n'ubuso bw'iki gihugu bwikuba inshuro zisaga 6 kurusha uko yasanze bungana ibyo yanabigezeho mu ntambara zihambaye ariko zagiye zibamo nibura buri gihe urugamba rumwe ruhambaye rwagizwe urugero rw'ubuhanga bwa gisirikare n'amayiri y'intambara bigarukwaho cyane na n'ubu ngubu mu mateka Napoleon ntabwo bamuvuga nk'ubwo mu bajenerali cyangwa abayobozi bakuru b'ingabo bagize ubuhanga butangaje banazi imbere mu mateka yose ya gisirikare gutyo gusa ntacyo bishingiyeho cyangwa ngo binareberwe gusa wenda ku buso bw'ubutaka yigaruriye oya ni ikibazo cy'imibare no kureba ibyo yagezeho mu ntambara zo mu burayi bwo muri ibyo bihebye ndetse n'ubuhangange ku rundi ruhande rw'abo yarwanaga nabo wateraniriza byose hamwe birangira bisa n'ibigoye cyane kubona undi musirikare mu mateka waba warabashije kubikora nkawe Napoleon Bonaparte yarwanye intambara nyinshi cyane zirabarirwa muri 86 izo yiyoboreye ubwe nta byo kuvuga ngo harundi mu general wundi yatumye kuzikora wasigara inyuma kurikirana atanga n'amabwiriza oya muri izo ngizo kandi yatsinzwe menshuri 9 gusa izindi 77 arazitsinda ubwa yoboye buri rugamba rwa nyuma rwagejeje kuri buri nsinzi muri izo ngizo niyo warekeraho gutyo gusa nta kindi urengejeho bisobanura biso bwabyo ntibihagije ngo bimugire umwe mu basirikare b'ubuhanga butangaje mu mateka yose y'intambara zakozwe ku butaka bw'isi kuva abantu batangira kuyirwaniraho kugeza amagingo ya mu mibare ubwo ngubwo n'insinzi ku mpuza ndengo ya 90% mu biganza bye muri izo ntambara nyinshi gutyo yakoze abisobanuka bite insinzi z'agatangaza zingana gutyo ku bandi banyaburayi Napoleon yabigenza gate yari yihariye mu buhe buryo bwasenye bikomeye ubushobozi bwose bwo kurwana kubo yahanganye nabo hafi ya bose kugeza ubwo abo barwanye bose akabatsinda indangagaciro n'ubumenyi bwite nk'umuntu ku giti cye byo byamaze iki cyangwa se bigira ruhare ki mu ntambara ze n'insinzi zitabarika yegukanye ibi byose reka tubirebere muri imwe mu nsinzi zihambaye yagezeho insinzi yegukanye n'urugero gusa dukomeza gufata ku rugamba rwa Yulm rwabaye tariki 19 mu kwa 10 ku 1805 muri uwo mwaka abarusiya n'abanyautriche babashije kwishyira hamwe abari nabo batangariza isi bwa mbere ko batangije intambara ku Bufaransa bwa Napoleon ku ruhande rwa Autriche General Karl Marx von Liebrich abafaransa yarabategerereje neza neza mu bice bya Ulm ubu bibarizwa mu Budage hafi aho ngaho yarabategeye yiteguye neza hari ishyamba ry'inzitane bita ishyamba ryirabura abafaransa ngo bakirisohokamo naho ngaho General Karl Marx von Liebrich yumvaga ko yarategeye neza neza Napoleon ataza kuharenga ngo hamucikire inzira igera muri Ulm yari imwe yonyine igomba guca nyine byanze bikunze muri iryo shyamba ibyo ngibyo ariko bisa naho byari umutego toto Napoleon nawe ngo atashoboraga kwemera kwijyanamo icyo yakoze ni ukwemeza abanya Autriche kuko bamuteze koko ari na kumutego uri kumwobararaho kandi atari byo
yohereje abasirikare be bake gusa bo guca muri iryo shyamba nk'uko abanyautriche babitekerezaga uko nguko nyire General Karl Marx von Liebreich yabikekaga maze abo bake b'abafaransa bagitunguka abanyautriche bose babomaho uko banganaga bose hamwe ari 40,000 nyamara bo ngabo Napoleon yari yohereje ntabwo barengaga abasirikare 1,000 bonyine mu 80,000 byose yari yazanye abandi bose basigaye bazungurutse ishyamba mu majyepfo n'amajyaruguru aho baba bagosa abanyautriche mu gihe gito gusa cyakurikiyeho bari batsinzwe abatarishwaho ngaho bayamanikira rimwe mu mujyi wa Ulm kubivuga gutyo gusa mu magambo make byakumvikana nk'aho ari ibintu byihuta gutyo gusa kuko ni igitekerezo kitagoranye cyane ko cyaza mu mutwe ariko ntabwo ari byo ni intambara n'ukuri kwayo gutandukanye n'ugusanzwe kandi nta nubwo ari uruhande rumwe rwonyine gusa ruba rushobora kubitekerezaho rutyo intambara ni ikibazo cy'urupfu n'ubuzima kuri Napoleon rero ntabwo ari amahirwe cyangwa amayeri ku buryo yabasha kubisubiramo kenshi atyo kandi izo ntambara zose yarwanye ntabwo ari ibyo ngibyo yasubiragamo byonyine buri rugamba rwari rwihariye ukwarwo mu ntambara 86 atsindwamo 9 zonyine si shaba ntabwo ari kitwa kubahatisha cyangwa ibintu ngo bihinduke umugisha byikore gutyo gusa yari afite ibyarusha kure cyane abo yarwanye nabo indangagaciro zitandukanye ngo yanduye arazorora zimukuriramo kimwe n'amahama atandukanye ntarengwa y'ubuhanganje abandi batabashije kwisunga nkawe cyangwa ngo bayashyire mu bikorwa ku kigero kimwe nawe ibyo byose nawe abasha kubigeraho mu kwigomwa gukomeye no gukwedura ubwonko byo ku kigero gihambaye byose yabishingiye ku bitekerezo n'amahame y'uburyo butatu icyambere nuko yarafite ubumenyi nyabwo akesha gusoma ibitabo bitandukanye akabyumva mu buryo yahinduramo ibikorwa bifatika atari gusoma gusa Napoleon Bonaparte yari zaraminuza arasoma byo kumvisha ubwonko bw'ibyo asoma no kumujyamo nyabyo nuko yabigenje kunyandiko n'ibitabo bisumba ibindi byose byariho mu bihe bye bigaruka ku ntambara n'ubuhanga bwa gisirikare nka la guerre de Gaulle inyandiko ya Jules César l'art de la guerre cya Machiavel essai général de tactique cya Jacques Antoine Hippolyte Comte de Guibert ibyo byose yabisomye mama hamatari geza muvamo ariko anarenzaho nanone inkuru ibisigo n'inyandiko zose zahashize ndetse nizo mu bihe bye zagiraga icyo zigarukaho uko cyaba kingana kose ku ntambara n'igisirikare ikitarabagaho kuri iyi ngingo nicyo Napoleon watamenye cyonyine byose mu bitabo ibyo kugeza ubwo ni ibitabo ndetse no kunguka ubwenge mu buryo butandukanye koko ariko bigatandukana no gushyira ibintu mu bikorwa saho Napoleon Bonaparte nawe yagarukiye n'ubundi ni itandukaniro rihambaye n'abami ndetse n'abami b'abami b'ubuhangange butari busanzwe yaragiye guhangana nabo ibyo byose nabo bari babizi bafite n'abandi babizi babibafashamo neza biramutse bibaye urugamba rwo kumenya ibisomwa mu bitabo ni itandukaniro rikomeye ryabaye ko yarengejeho no kuba yarahindutse umusirikare nyawe w'umwuga mu gihe bonye nuko bisanzwe muri rusange bari abana b'abami bahindutse abami nabo gutyo gusa ndetse n'abayobozi b'ingabo zabo babikesha basi n'imiryango yabo bakaba ari nabo bayoboraga ingabo aribo bafite ijambo rya nyuma ku ntambara n'imigendekere yazo batazi kurwana ubwabo bohereza imbere abajenerali babo abajenerali nabo batandukanye barimo abagirwa abacakara n'inkoma amashyizi baneza kurusha izindi abambari na bene wabo gusa kuko bazi kurengera inyungu zabo bikabagira abayobozi mu ngabo ni itandukaniro rikomeye cyane kuko Napoleon we yabasenye mu ntambara yiyoborera gubwe hari umusirikare w'umwuga utaragize ipeti nari mwabona biturutse ku wamurebye neza wenda sengwa kanamwikundira cyangwa ngo agire icyamworoherezaho na kimwe yatangiriye mu gisirikare ku ipeti ryo hasi ryariho buri ntera buri peti aryambara mu gihe nyacyo yari koreye n'irikurikiraho gutyo gutyo bikagenda uko kugera mu bushorishori bw'amapeti uko yakurikiranaga mu gisirikare cy'ibihe bye abanza kuba cadet gentilhomme mu ishuri rya gisirikare artilleur lieutenant colonel capitaine chef de bataillon général de brigade général de division na général en chef nibikorwa bifatika noneho yaramaze kugeraho nk'umusirikare kongeraho ubumenyi budasanzwe mu nyandiko n'ibitabo aho icyari gisigaye kuri we nta kindi nuko bihuriza hamwe ubundi akegura intwaro z'agahangana n'ubundi ngo ntabwo ari benshi bari kumwe kuri imbere aho yarageze mu bumenyi nk'ubwo urugendo rwe kuri Napoleon ubwo icya gatatu cyabaye noneho gushaka field urubuga nyarwo rwo gushyirira mu bikorwa ubuhanga bwa gisirikare yari yigizeyeho ubwo adashidikanyaho na gato ko kumutsinda bitazagira uwo byorohera Napoleon yashyize siyansi mu ntambara ze guhera ku butasi n'amakuru ya ngombwa mbere yo gushora abayoboye mu ntambara kuvana none ku miterere ubwayo y'ikirere cyaho intambara igomba kubera ingano y'izuba n'imvura bihagera imiterere y'ubutaka intera iri hagati y'uduce dutandukanye twaho intambara izakorerwa ndetse no gushaka ibikoresho byose bya ngombwa bizahakenerwa
yahamagaje abanjeniyeri b'abajeografi b'abahanga kurusha abandi bazi gushushanya neza amakarita atanga ibisobanuro nyabyo kuri buri kintu kiyabarizwaho ndetse n'imiterere yaho nyirizina. Abo bose Napoleon yabahaye akazi gahoraho mu gisirikare, ubumenyi bwose bushyirwa kuri serivisi y'igisirikare cye, maze amakuru bayamuzanira na bakayamara habangwa n'amajoro atabarika, yigaho neza anafata mu mutwe icyo bisaba cyose gukorera intambara aho yabaga yagaragarijwe imiterere yihari yiharanga. Ibyo byose Napoleon iyo yamaraga kubyegeranya akongeraho nanone kumenya neza ibikorerwa aho hantu hose n'uko uruhande bazarwana rusanzwe ruhakoreshwa. Na makuru yabanzaga kwakira yakesha kenshi ntasi zitabarika yoherezaga mbere cyangwa se ahubwo akazigura mu mirongo y'umwanzi n'ubundi. Nko mu rugamba twatanzeho urugero rwa Ulm, aho yari hafite icyitso n'intasi ikomeye bwana Charles Louis Schulmeister wari ushinzwe guha General Karl Marx von Liebrecht wari uyoboye ingabo z'Abanyautirisha amakuru atariyo yo kumucangagikisha mubeshya ngo afate ibyemezo bitari byo. Schulmeister yabashije kubanyanyagizamo inyandiko z'ibinyoma nyinshi ku makuru y'ingabo z'Abafaransa n'imyiteguro yazo, imibare yazo n'ibindi byinshi bitandukanye Abanyautirisha bisungaga mu kwitegura intambara n'Abafaransa, kandi ibyo bari bazi byose babyita amakuru yizewe bashingiyeho intambara atari byo namba. Iyi ntasi ya Napoleon Charles Louis Schulmeister yabayobereje mu rwobo nta handi. Ikindi gikomeye ni uburyo igisirikare cye Napoleon yacyubatse ndetse n'amatsinda atandukanye yagiciyemo. Icyari gitangaza muri ibi byose n'imipangire ye yanashingiyeho byose mu ntambara yakoze ku bushobozi bw'ingabo mu miyoborere yazo n'itsinda yise Corps d'Armée. Mu 1885 igisirikare yakigabanijemo Corps d'Armée zirindwi, uburimwe ikayoborwa n'ufite ipiki rya Marechal, ubundi akongeraho itsinda kabuhariwe ry'abarwaniraga ku mafarashi na Garde Impériale. Buri Corps d'Armée nayo Napoleon yayigabanijemo division eshatu cyangwa enye, buri division nayo ikayoborwa n'umujenerali. Muri izo division imwe yabaga yabarwanira ku mafarashi, ebyiri cyangwa eshatu bakaba abasirikare barwanira ku butaka n'imbunda zabo za muzinga izo bita ko ziremereye. Icyo gihe kandi Napoleon yari afite bene ibyo bibunda bya muzinga byari mu bya mbere bihambaye mu Burayi, yarabyubakishije ku bwinshi mu buhanga n'ikoranabuhanga rya nyuma ryariho mu bihe bye. Ni bibunda ubwo byari byubatse mu buryo bwari standardize, bisobanura ko kubisenya cyangwa gutandukanya ibyuma bibigize bibaye ngombwa, ndetse no kubyubaka ku kanya bigateranywa cyangwa se gufata icyuma kimwe nk'ubwo ngubwo igice cy'icyo kibunda kikavanwaho gisimbuzwa ikindi, cyangwa se nanone kivanwe ku kibunda kimwe kikaba cyashyirwa ku kindi. Ibyo byose bigashoboka, ryari ikoranabuhanga riterambere rihambaye kubaka intwaro mu buryo nk'ubwo ngubwo, kuko iryo ari n'ihame shingiro mu ya mbere ahambaye ku mirimo yose y'inganda no kwifashisha imashini mu kazi kugira ngo hagerwe kuri mass production cyangwa production de masse, no gupima prototype igihagarariye ibiza gukorwa, no gufata sample echantillon cyangwa impagararizi y'ikintu yonyine, noneho hagakorwa icyitwa forme, iforomu gusa nk'uko ubona iriya banyuzamo ibyondo n'imicanga, amatafari agahita afata ishusho imwe yose akanyuzwamo gutyo nta kindi akazangana akoze mu buryo bumwe. Aho rero ibintu bigasohoka ku bwinshi kandi kungana n'imiterere imwe mu buryo buhoraho na precision yose ishoboka, ku buryo kubisubiramo ari umunyuzo nko kugiraho ukanda gusa umubare w'ibyo ukeneye bigasohokera rimwe nta kindi bitabaye ibyo. Mu ruganda buri munsi bigasaba ko buri gice nk'ubwo cy'imodoka gikorwa kwacyo guhera kuri zero, hagafatwa ibipimo bishya no kugiteranya kwacyo kuri buri modoka kugeza irangiye, ubanza iciriritse muri zose n'ubu yabigurwa ku giciro cy'indege, indege igahenda kurusha ibyogajuru nka bitanu ku giciro cy'ubu ngubu, naho icyogajuru kimwe cy'ubwo ni nk'umuryango w'abibumbye wateraniriza hamwe amafaranga wenda kugira ngo hazakorwe kimwe nibura mu myaka myinshi. Icyo rero cyo kubaka ibibunda bya muzinga mu buryo buri standardize, Napoleon yari agifite mu ntambara ze ikoranabuhanga rishingiyeho ubumenyi bwose mu gukorera byinshi rimwe kandi mu ngano n'imiterere imwe, ku buryo byahindutse imwe mu maturufa akomeye yatsindishije Abanyaburayi bagenzi be. Ikoranabuhanga rya gisirikare, imbunda za muzinga zari ngombwa mu ntambara zo muri ibyo bihe, zifite n'ubushobozi buhambaye bw'isenya n'urusaku rwa ngombwa rwari rukenewe mu guhabya umwanzi, ariko zikaba nanone z'uburemere bworoheje ku buryo kuzinyarukana bitari bigoranye cyane nk'iz'abandi Banyaburayi. Iza Napoleon n'ubundi zubatswe mu buhanga bwiswe systeme Gribeauval, bwari bwarahimbwe mbere ye na warabukomeza buteza imbere. Ikindi cyabaye ku ingabo ze byose byari bikoze ku buryo zibasha kwihuta mu buryo bwose bushoboka, abasirikare bagatwara imizigo mike, ibikoresho byabo bikaba iby'uburemere buto uko byagenda kose bukagabanywa, kuko yateganyaga gutera atari uguterwa ngo yirwaneho, gushoza intambara atari ukurwana n'abamutera, nicyo Napoleon yarebaga. Imibare ye yose kuri iyi ngingo yarikoze ku buryo abasirikare be nibura babasha kugenda intera y'ibirometero 40 ku munsi mu ntambara yakoraga hirya no hino mu Burayi, ubundi kiruhuko cyose bateganya kikaba gushakaho bakambika gato mu ijoro bugacya bakomeza urugendo.
ibyo byose byashyizwe hamwe corps d'armée z'ingabo za Napoleon zashoboraga kwihuta cyane mu ntambara kurusha indi migenzereze yose igisirikare cy'abandi banyaburayi yarwanaga nabo bashoboraga gushyira mu bikorwa ni hame n'ubundi ryashyizwe mu bikorwa mu rugamba rwa Ulm n'abanyautriche twafashe urugero mu ntambara za Napoleon aho nabwo corps d'armée abasirikare bazibarizwagamo bahawe amabwiriza barihuta cyane mu kuzunguruka bo barwanaga buri tsinda rinyura mu nzira imwe yagenwe nta guca ku ruhande ngo babe bagonganira no mu bice bimwe hari ibindi batarakandagiramo mu kugota abanyautriche n'icyo Napoleon nawe yitaga manœuvre d'enveloppement cyangwa uko kubazunguruka no kubagota nyine ibyo byose kugira ngo bigerweho gutyo ku buryo buri ntambwe na buri munota ingabo ze zimara mu ntambara zikora ibintu uko byateganijwe kandi yarajyanaga abasirikare benshi cyane nkaho mu rugamba rwa Ulm yarahayoboye abasirikare 180 ariko buri wese azi neza icyo agomba kuba ari gukora atari na ukitekerereza uko abyumva byose nuko amabwiriza yose haba kuri abo babaga bari kurwana bari inyuma n'abasigaye mu bilometero byinshi cyane inyuma mu Bufaransa ubwaho bose yari amabwiriza amwe ava ku muntu umwe wenyine utagira wa kabiri Napoleon aba maréchal bayoboye amakorps d'armée kimwe n'abajeneral bayoboye za division icyo bakoraga cyonyine nuko bisubiramo nabo bagatangira iryo bwiriza n'ubundi barisubiyemo uko nguko ntacyo bahinduyeho na kimwe cyangwa ngo hagire uginama izari zo zose n'ubwunganizi ku mabwiriza ya Napoleon ubuhanga bwa Napoleon cyangwa se gukora ibintu byose mu mahama akomeye yagenderagaho byari kumara mu gihe abasirikare bato yarayoboye nabo batari kugira umwihariko w'undi wo guhindurwa abarwanyi bihariye yubatse igisirikare ashingiye ku itegeko Jordan Delbrel ryitiriwe abadepute babiri baryadukanye iri ryategekaga abafaransa bose kubarizwa mu gisirikare cy'igihugu igihe icyo ari cyo cyose bagikenewemo abafaransa bose kuva ku myaka 20 y'ubukure bari babizi neza kuhamagajwe wese muri bo nta mpaka cyangwa kugisha inama izo arizo zose ngo umuryango uterane ngo arasezera yagombaga kwihuta kegura imbunda ye bwangu akanyuraho yeretswa akajya kurwana iryo ni itegeko Napoleon yashingiyeho cyane irimo amahitamo ashoboka kandi magari ku buryo abakeneye bose yashoboraga kubabona mu gisirikare cye maze mu myaka 10 yonyine abafaransa miliyoni 2 n'igice yabahinduye abasirikare nicyo gisirikare kinini ubwo cyari gishinzwe ku mugabane w'Uburayi nubwo byumvikana ubwo ngubwo ko ari benshi gutyo ariko Napoleon ntabwo ariko yabibonaga ntiyarekeye aho cyangwa se ngo abikore no mu Bufaransa honyine ahubwo no mu bindi bihugu byose yigaruriye nuko nguko yabigenje iryo tegeko rigenderwaho mu Bubiligi mu Butaliyano mu Budage ndetse no mu Buholandi n'ahandi ahamagaza naho abasore baho batabarika bashyirwa mu ngabo ze ahavana abandi babarirwa muri miliyoni imwe ubwo bahinduka abasirikare b'abanyamahanga mu ngabo z'Abafaransa bose hamwe Napoleon none haragenda yo buri gisirikare kinini cyabagera muri miliyoni 3 n'igice igisirikare kinini cy'umubare munini cyane w'abakigize n'umuyobozi wabo wiyizeye cyane kandi uzi ko insinzi zose zihoza mu mifuko y'imyambaro ye Napoleon Bonaparte mu kuyobora abaturage no gusa bituzaho yigaruriraga hose yabanzaga guhagarika ibinyamakuru byose bihandikirwa agahita akoresha ibindi bye bishya mu gihe gito gusa bikandika kandi bigatangaza ibyo asaba ko rubanda bamenya byonyine aho byagarukaga kenshi ku butwari bw'abasirikare be n'ubuhangange bw'ubwe nko mu kinyamakuru kimwe cyitwaga Le Bulletin de la Grande Armée cyo mu 1805 uramutse ukibonye hari aho wasomamo ngo burya rero Napoleon akaguruka nyaruka nk'umurabyo ubundi agakubita yasa nk'inkuba ihinda mu gicu Napoléon vole comme l'éclair et frappe comme la foudre. Ni kinyamakuru cyabanje kwamamazwa bidasanzwe mbere yo guhindukira nacyo noneho ngo cyamamaze icengeza amatwara ya Napoleon ndetse no gusomerwa hose mu ruhame ahahuriraga benshi muri za kiliziya mu mashuri yisumbuye n'amakuru no mu miryango bwaho kuko cyakwirakwizwaga hose rimwe na rimwe ku buntu urugo kurundi binyuze muri propaganda nk'izi yanifashisha itangazamakuru ariyo nanone Napoleon yabashije guhuriza abafaransa ku gitekerezo kimwe igitekerezo cy'icyitwa ishema no gukunda igihugu bidasanzwe rubanda rw'abafaransa n'umwana muto w'imyaka 5 mu bihe bye yarazi ko akamaro ka mbere k'ubuzima bwa bwafite ari ukurwana arwanira ubufaransa ariko kandi ku rundi ruhande akanarwana yirwanira nk'umuntu ku giti cye ngo asumba abandi agira ikuzo n'icyubahiro mu basigaye ikuzo n'icyubahiro n'amagambo bidatarigeze abura mu mirongo yose y'ibinyamakuru n'inyandiko ahanini byasohorwaga ku mabwiriza y'igisirikare cya Napoleon kimwe n'ubutegetsi bwe bigambiriye igenamyumvire kuri bose ikuzo n'icyubahiro ni ibintu Napoleon yabashije kuvana mu magambo n'amahame gusa abivunjamo imidari ifatika ku buryo yambikwa ubwo ngubwo ahita ahinduka igihangange no kubahwa mu bandi bose basigaye naho ngaho imidari nka Legion d'honneur yatangiriye
ibyo byose twagarutseho biri mu ngamba imyitwarire amahame n'ubumenyi byahaye Napoleon Bonaparte ubuhangange budasanzwe nk'umuyobozi w'ingabo n'umutegetsi cyarimwe ubuhangange bwatumye atsinda abandi banyaburayi mu ntambara nyinshi cyane bahanganyemo akigarurira n'ubutaka bwabo agasenya n'ubwami bwinshi aho yanyuze hose mu burayi gusa birangira n'ubundi ariko buri gihe bisa n'ibijyanye n'ikinyarwanda cy'uko gahora gahanze katabaho igihe cyo kugwa kwe no gutsindwa nyabyo nawe cyarashyize kirashyika guhera mu 1812 imashini y'ubwami bw'abami bwa Napoleon Bonaparte ku Burayi yatangiye gukaka no kujegera biganisha mu gushwanyuka Burundi byose byaturutse ku mpamvu imwe yaje guhinduka rusange mu bice yigaruriye ikaba yuko hanini insinzi ze zose zahindutse za gisirikare gusa ntizaba insinzi mu buryo bwa politiki uhereye muri Pologne mu Budage muri Autriche mu Butaliyano muri Espagne mu Bubiligi n'ahandi ku buryo n'imishyikirano cyangwa ubwumvikane bwose yagiye agirana nabo mu bice yigaruriye ibyo byose ntacyo yabashije gukora ngo birambe intambara n'imvururu byakomezaga kwaduka bya hato na hato ikaba intambara idashira bahoragamo mu bice yitaga ko yarangije kwigarurira nko mu 1805 n'ubundi muri urwo rugero rw'urugamba rwa ULM mu Budage atsinda abanya Autriche kimwe no mu yindi nsinzi yamamayeho cyane ya Austerlitz ahangaho Bufaransa na Austerlitz ahangaho Abafaransa n'abanya Autriche bahise bagirana amasezerano y'amahoro abanya Autriche bemera kubarikira ibice bimwe na bimwe by'ubutaka bwabo kuko bari bamaze gutsindwa gusa nta yandi mahitamo na make basigaranye ariko basinyaga impapuro ubwo ngo bw'icyarimwe bategura no kwihorera bakomeza intambara ayo ni amahoro yamaze imyaka ine gusa hagati yabo maze mu 1809 Autriche yongera gutangaza ko yinjiye ku mugaragaro mu ntambara yeruye na Napoleon intambara nk'izi nyinshi cyane Napoleon yari yaratangije zari zirambiranye cyane mu Burayi ku ruhande rw'ubwe intambara zari zimaze guhitana abasirikare b'abafaransa basaga miliyoni imwe naho abo yarwanije bose hamwe n'abasaga miliyoni imwe n'igice bari bamaze kuzigwamo ikindi nuko mu buryo busanzwe ikiguzi cy'intambara kijyana na fagitire hafi buri gihe yakataraboneka kuva mu 1802 kugera mu 1814 buri mwaka hagati ya 60% na 80% by'amafaranga yose ya leta y'ubufaransa yashorwaga mu gisirikare cya Napoleon n'intambara zacyo atari yiteguye guhagarika na gato abafaransa basoreshejwe by'umurengera naho mu bihugu yigaruriye imitungo bwite yagiye ifatirwa abantu bamburwa ibyabo ku ngufu bakakwa amafaranga mu buryo budasobanutse ku bikorwa byabo bibinjiriza inyungu hose ahabarizwaga ingabo ze n'abaturage n'ubuyobozi bwahabarizwaga bagombaga gutanga iby'ingabo ze zikeneye byose fagitire y'intambara za Napoleon ntabwo ari abafaransa bonyine yaremereye n'abanyaburayi bose uburemere rusange bw'ikiguzi cy'intambara za Napoleon ku bitugu by'abanyaburayi bose kongeraho kwa mahoro n'ubwumvikane nabyo byananiranye hose mu bice by'ibihugu yigaruriye byiyongereyeho noneho no kuba ibindi bihugu nabyo byaramuciye inyuma bikora n'amasezerano atandukanye y'ubwumvikane bujyana no kumurwanya no guhagarika ibikorwa by'amarereye n'abarwanyi b'abafaransa mu gushinga ubwami bw'abami buhuriye mu burayi bwose byageze mu 1815 hafi ibihugu byose byo ku mugabane w'u Burayi bimaze kumvikana ko bigiye guhuriza hamwe imbaraga n'ingabo bakarwanya abafaransa binyuze mu bwumvikana bari abayobozi baho barimo n'abari baratsinzwe bari bamaze kugeraho ubwongereza Prusia Autriche n'Uburusiya nibo bari bagiye Autriche n'Uburusiya nibo bari bagiye kuyobora abandi muri iyi gahunda yo kurwanya Napoleon no gusenya inzozi ze n'abafaransa zo kugumana ubwami bw'abami bari bagambiriye gushinga mu Burayi byose byarihuse maze hamwe kimwe cya kabiri cy'ingabo zose z'abanyaburayi bari bishyize hamwe tariki 18 z'ukwa gatandatu mu 1815 bahurira hitwa Waterloo ni mu Bubiligi ubu ngubu ariko icyo gihe habarizwaga mu bwami bw'u Buholandi urwo rwari urugamba rusa naho ari urwanyuma rugomba kugena hazaza hose h'uburayi mu myaka myinshi yari igiye gukurikiraho rukavamo gahunda yose yemeza niba Napoleon Bonaparte akomeza kwigarurira uburayi atya bwomeka ku Bufaransa cyangwa se niba ahubwo Bufaransa busubizwa mu mbibi zabwo abandi nabo bagakomeza kwigenga Waterloo intambara yahabereye yahindutse imwe mu 9 Napoleon yatsinzwemo muri 86 zose hamwe yarwanye ariko ni narwaho ngaho ubwo rwari urugamba rw'ingenzi rwa ngombwa mu bikorwa bye byose byo kwigarurira uburayi kuri we yarutsinda amateka n'imiterere y'ibihugu kuri uyu mugabane w'uburayi n'ubu bibari ibindi bifite itandukaniro rinini n'uko bizwa ubu Napoleon akimara gutsindirwa Waterloo mu mezi atanu yonyine yakurikiyeho hasinywa amasezerano y'amahoro ya Paris Ubufaransa busubizwa mu mbibi z'imipaka bwahoranye mu 1799 nta santimetero kare n'imwe busigaranye bwungukiye mu ntambara zose Napoleon yari amaze gukora atyo ubwami bw'abami bugari yari amaze gushinga mu ntambara z'imyaka 15 yose aho bwahise busenyuka burundu nk'ikirundo cy'amatafari agerekeranijwe giteye umugeri bwitura hasi
nyuma yo gutsindirwa Waterloo iryo ryabaye iherezo rusange ku bwami bw'abami bw'abafaransa Napoleon yaramaze gushinga mu Burayi we ku giti cye muri izo ntambara zo usabanya Burayi bamaze guhurira hamwe kumuviraho indi mwe mu ntambara n'ubundi yiswe yo kwihuriza hamwe kwa batandatu kuva mu kwa gatatu k'1813 kugera mu kwa gatanu k'1814 abo batandatu baramurwarije baranamutsinda barimo Autriche, Prusse, Uburusiya, Ubwongereza, Portugal, Suède, Espagne na leta z'Abadage Napoleon yahise asunikirwa mu buhungiro mu kirwa cya Elbe muri Mediterania. Mu mwaka wakurikiyeho yarasimbutse harahatoroka agaruka mu Bufaransa yongera gufata ubutegetsi. Abanyaburayi bakibyumva nanone bongera kwihuriza hamwe hatangizwa urundi rugamba noneho rwo kumutsinda Burundi ku buryo ngo atazongera guteza intambara na rimwe ku Burayi. Ni urugamba rwiswe rw'iminsi ijana yamaranye ubutegetsi bushya yaramaze kwigarurira atyo nanone. Abanyaburayi nibwo bongeye guhuriza hamwe ingabo zabo baramutsinda nanone muri uru rugamba twagarutseho rwa Waterloo. Napoleon akimara gutsindwa yahise asubira I Paris atangaza tariki 22 mu kwa gatandatu mu 1815 ko yeguye avuye ku kazi ke nk'umwami w'abami w'Abafaransa. Ubundi agerageza kwiha inyanja ngo ahungire muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko yari yabiteguye. Ariko Abongereza nabo bamucungiraga hafi bamuta muri yombi noneho bajya kumufungira kure cyane iyo bigwa mu kirwa cyitiriwe Mutagatifu Helene mu majyepfo ya Atlantika abari naho apfira mu 1821 ku itariki 5 z'ukwa gatanu uhereye ubwo kugeza ubu ngubu n'imyaka 200 ishize apfuye mu 1840 nyuma y'imishyikirano yamaze igihe nibwo umubiri we noneho Abongereza bemeye kuwusubiza Abafaransa ushyingurwa cyangwa sushyirwa mu isanduku imuritswe gusa kuko iteretse muri invalide inyubako yahinduwe ingoro y'ibirango byose bihuzwa n'amateka ya gisirikare ku Bufaransa. Naha dusoreje mu gihugu hashize imyaka 200 apfuye twagarutse ku byafashwe nk'amaturufu. Amaturufu umwami w'abami Napoleon wa mbere w'Abafaransa yari afite yamuhaye ubuhangange bwo kwigarurira ibice binini by'Uburayi bwo mu bihebye ndetse nuko byaje kugenda ngo ubwami bw'abami bugari yaramaze gushinga ntabwo busenyuke byihuse. Inzira y'ibihe kuri Radio Rwanda buri ku isabato saa 6 ku manywa na saa 2 mu ijoro ku wa kabiri naho utaha.